Birabaye hejuru bakubitaho dire, babanje kudera umusatsi w'abapfu. W'abapfu. Babukubita gutya. Ndagera, ndahageze, maje kuhagera bahita bazana umuntu unteraho Ubwo nturamenya icyo gihe? Ntabwo nturamenya ndamenya nyine. umuhanzi. Banteraho umusatsi, banteraho direct, babanje kuderaho umusatsi w'abapfu. W'abapfu. Babukubita gutya hano ku ruhande. Bamwe ese burya uriya musatsi bafite niwo muri ba bapfu bo muri morgue hariya? Barabanje bakubitaho umusatsi hano gutya ku ruhande, hejuru bakubitaho dread. Babanje bakubitaho dread. Ubwo umutipe wabinkubise ni umwe wogosha agasuku. Yego, niba bigukubiseho. Hejuru wabinkubise. Ubwo birabaye, birarangiye. Bimaze kurangira umutipe acaho, mpita ninjira hehe? Mpita ninjira muri surgery aho babagira. Muri surgery. Yes. Ni wagize amatsiko yo kumenya umuhanzi ninde? Ariko ubu muragura inote y'100, wakoze 75 atari bwo urayishyura ukagira. Icyizere cyari cyamaze kuboneka. Yego, icyizere cyari cyaje. Ubwo mba Ntabwo nanjye iyo ngiye nkabona umuntu angura inkoko abayobotse ntangira kugenda gakeya. Yes, ubwo mba ndagaramye. Uragaramye. Abaganga baraza bakora akazi kabo, ariko rwambaye nimbonye kamera, papa, kamera iba ingana nka kano kazu, urabyumva? Bagakubita sinzi ko hari ibyuma biba bihari bakandagira, umwuka ukaba mwinshi ukagira ngo uri muri, ukagira ngo uguye nko mu gikoni. Ebana, ubwo barabarangiza kubikora. None twarangije, burije bibaye nka saa 3 za nijoro. Za nijoro. Kandi njye ntabwo njya nkunda gukora ibintu bwije ntabwiye umugore. Oya, wibeshya abantu. Nyamabondo ntashobora kugeza saa 1, saa 2 ari mu gasozi, kubera ko iyo agiye kwituma muri toilette agira toilette bicaraho yo kugira ntiyahaguruka. Bita siège. Ya Oya, siège. urumva se ahantu twari turi dukoze toilette ntiziba zihari nyine hano ku ntuza hari ibitaro by'Ikibago ntibigira toilette. Ubwo tuba Niyo mpamvu buryo ntabwo wamubona nyuma ya saa 1. Babankubise mu modoka, muri taxi. Tuba tugiye i Nyarutarama, nako mu ngandi Masoro. Tugiye mu kiyewe yahawe kimwe. Tumaze kugerayo ubwo ngubwo bazana bya bipapuro, bazana na kokayine n'iki n'iki nyine, nkajya ndepeta imirongo ikanga, nkajugunya ku ruhande, nkarepeta imirongo Kandi ikanga. wararimbye indirimbo y'abasinzi, ufite indirimbo yawe, imirongo yakunaniye gute kandi ufite indirimbo? Nshaka kubanza wumvise. Si nguyu wowe ndimo ndakubwira. Ubwo bampaye, ni nko kuvuga ngo bagiye bari bampaye ntuza yanjye nyine. Titre cyangwa ikiruhuko. Ikintu ugomba yego. Iyo bampaye content yanjye ndi Content, bukore yego. nyine, yes. Ubwo ndayikora, maze kuyikora yarangiye nka saa 4:30. Noneho Z'ijoro. Z'ijoro. Ariko ubwo urumva saa 4:30 n'igihe wabanje wo kubura byose n'igihe wakoraga. Ubwo urumva rero yaje yati mwese ubonanye babyinanye bambaye imyenda y'umukara n'iki n'iki, bose bari bahari, ariko ari njye musitari uhari, njye na The Ben. Urumva ari amajeya ye, ntabwo yaba ari abasitari buriya. Icyo gihe, uretse gato, nyine waje kumenya gute ko ari The Ben yaje kuza? Yaraje noneho sasa. Yaje naramaze Bari gukora. batarabikubwira? Oya, nabonye ba Muyoboke, mbona abandi batarabimbwira. Bantu- Muyoboke turagusuhuje, Muyoboke ni Bantu umunyamashami. kuja Bantu puja. Muyoboke Wahise turagusuhuje. umenya uwo ari we ubwo? Yes. Cyangwa bahise bakubwira uwo No ari we? puja tugihura yahisemo 10,000 by'ubuntu. Yarambwira ati: "Ufase 10 niryo ngo ryo kwigurira akantu." Ubwo njye none Muyoboke we nta kintu yaguhaye? Oya, nta kintu Muyoboke yampaye. Aya Muyoboke aratanga mwana. Nta kibazo, icyo gihe ubwo ntacyo yamuhaye, twagiye.